Oya, ntibikabe gukeza abami babiri. Niba ari Imana dukorera, mureke twerure. Oya, ntibikabe gukeza abami babiri. Niba ari Imana dukorera, mureke twerure. Oya, ntibikabe gukeza abami babiri. Niba ari Imana dukorera, mureke twerure. Uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana, ntiwinangire umutima, ahubwo utekereze neza yuko uyu munsi utazongera kubaho. Ahari umunsi wabaruyu, ejo ukazaba witwa nyakwigendera. Uyu munsi niwumva ijwi ry'Imana, ntiwinangire umutima, ahubwo utekereze neza yuko uyu munsi utazongera kubaho. Ahari umunsi wabaruyu, ejo ukazaba witwa nyakwigendera. Imana iradukunda pe, iduha byinshi, iduha byinshi ntitunyurwa. Iyaba atari imbabazi zayo, twari kuba imbohe za Satani. Imana iradukunda pe, iduha byinshi, iduha byinshi ntitunyurwa. Iyaba atari imbabazi zayo, twari kuba imbohe za Satani. Muri iyi si dutuyemo nta mahoro, duhora duhangayitse. Iduha byinshi kubidutunga, ntiduhaga tugahora tuganya. Hari n'abafite ibibakwiriye ariko bagahora bahagaze. Batanga byinshi kubabarinda, bakarinda n'umutungo bafite, ariko urupfu rwakomanga byose bikaba bishiriye aho. Muri iyi si dutuyemo amahoro, duhora duhangayitse. Iduha byinshi kubidutunga, ntiduhage tugahora tuganya. Hari n'abafite ibibakwiriye ariko bakarara bahagaze. Batanga byinshi kubabarinda, bakarinda n'umutungo bafite, ariko urupfu rwakomanga byose bikaba bishiriye aho. Imana iradukunda pe, iduha byinshi, iduha byinshi ntitunyurwa. Iyaba atari imbabazi zayo, twari kuba imbohe za Satani. Imana iradukunda pe, iduha byinshi, iduha byinshi ntitunyurwa. Iyaba atari imbabazi zayo, twari kuba imbohe za Satani. Hari n'ikindi numva ariko kigahora kimbabaza: kubona umuntu asaba Imana kumuha kubyara umwana akamubura. Hari n'abandi batabishaka, bakabona abo guta mu mawese. Hari n'ikindi numva ariko kigahora kimbabaza: kubona umuntu asaba Imana kumuha kubyara umwana akamubura. Hari n'abandi batabishaka, bakabona abo guta mu mawese. Imana iradukunda pe, iduha byinshi, iduha byinshi ntitunyurwa. Iyaba atari imbabazi zayo, twari kuba imbohe za Satani. Imana iradukunda pe, iduha byinshi, iduha byinshi ntitunyurwa. Iyaba atari imbabazi zayo, twari kuba imbohe za Satani. Hari ikintu kimwe mutazi, burya koko iyi si irabashuka. Murashyira imbere kwinezeza, mukiringira ubutunzi mufite, muravomera mu rutete kuko mutazi kwizigamira. Muve mu maganya, musenge, mukore n'amahoro ari mu isi, mufate iby'agaciro byose mubyimure, mubibitse mu ijuru. Hari ikintu kimwe mutazi, burya koko iyi si irabashuka. Murashyira imbere kwinezeza, mukiringira ubutunzi mufite, muravomera mu rutete kuko mutazi kwizigamira. Muve mu maganya, musenge, mukore n'amahoro ari mu isi, mufate iby'agaciro byose mubyimure, mubibitse mu ijuru. Imana iradukunda pe, iduha byinshi, iduha byinshi ntitunyurwa. Iyaba atari imbabazi zayo, twari kuba imbohe za Satani. Imana iradukunda pe, iduha byinshi, iduha byinshi ntitunyurwa. Iyaba atari imbabazi zayo, twari kuba imbohe za Satani. Ibihe turimo ni ibihe by'ubuhenebere, kandi dore ni iminsi mibi y'injyanamuntu. Abari maso bo barangije kubibona, mwiyarure kuko ari iminsi iruhije abagenzi. Ibihe turimo ni ibihe by'ubuhenebere, kandi dore ni iminsi mibi y'injyanamuntu. Abari maso bo barangije kubibona, mwiyarure kuko ari iminsi iruhije abagenzi. Bana b'abantu muri hano kuri uyu munsi, muntege amatwi mbabaze kandi munsubize. Ese niki gituma mupfusha mukarira, ariko njyewe napfusha mugacuza ubukwe? Bana b'abantu muri hano kuri uyu munsi, muntege amatwi mbabaze kandi munsubize. Ese niki gituma mupfusha mukarira, ariko njyewe napfusha mugacuza ubukwe? Muri iki gihe abantu benshi baranezerwa, bakibagirwa ibihe bibi nabakuyemo. Abo nizeraga ko bampesha icubahiro, umwanya wanjye bawicaje mu busambanyi. Abenshi muri bo bari n'abaririmbyi, bararirimbaga mu ijuru bakanezerwa. None ubu ntibakimenya n'aho inzu yanjye iri. Ubabwira gusenga ati twifitiye akazi. Muri iki gihe abantu benshi baranezerwa, bakibagirwa ibihe bibi nabakuyemo. Abo nizeraga ko bampesha icubahiro, umwanya wanjye bawicaje mu busambanyi. Abenshi muri bo bari n'abaririmbyi, bararirimbaga mu ijuru bakanezerwa. None ubu ntibakimenyana inzu yanjye iri. Ubabwira gusenga ati: "Twifitiye akazi." Bana b'abantu muri hano kuri uyu munsi, muntege amatwi mbabaze kandi munsubize: ese niki gituma mupfusha mukarira, ariko ngewe napfusha mugacuza ubukwe? Bana b'abantu muri hano kuri uyu munsi, muntege amatwi mbabaze kandi munsubize: ese niki gituma mupfusha mukarira, ariko njyewe napfusha mugacuza ubukwe? Muri iki gihe abantu benshi baranezerwa, bakibagirwa ibihe bibi nabakuyemo. Abo nizeraga ko bampesha icubahiro, mu makabari baratukisha izina ryanjye. Abenshi muri bo bari n'abahanuzi, barahanuraga mu ijuru bakanezerwa. None ubu ntibakimenyana inzu yanjye iri. Ubabwira gusenga ati: "Mwebwe mwarasaze." Muri iki gihe abantu benshi baranezerwa, bakibagirwa ibihe bibi nabakuyemo. Abo nizeraga ko bampesha icubahiro, mu makabari baratukisha izina ryanjye. Abenshi muri bo bari n'abahanuzi, barahanuraga mu ijuru bakanezerwa. None ubu ntibakimenyana inzu yanjye iri. Ubabwira gusenga ati: "Mwebwe mwarasaze." Bana b'abantu muri hano kuri uyu munsi, muntege amatwi mbabaze kandi munsubize: ese niki gituma mupfusha mukarira, ariko ngewe napfusha mugacuza ubukwe? Bana b'abantu muri hano kuri uyu munsi, muntege amatwi mbabaze kandi munsubize: ese niki gituma mupfusha mukarira, ariko ngewe napfusha mugacuza ubukwe? Bayobozi b'itorero, nimuntege amatwi, dore amasengesho niyo ntwaro y'itorero. Bayobozi, iyo badasenga itorero rirasenywa, Satana akariseseramo rigahirima. Kandi bayobozi, dore impamvu rihirima: iyo yinjiye ahera mu bagize itorero, akabateza umwijyane, bakirema ibice, itorero naryo rikaba rirahirimye. Bayobozi b'itorero, nimuntege amatwi, dore amasengesho niyo ntwaro y'itorero. Bayobozi, iyo badasenga itorero rirasenywa, Satana akariseseramo rigahirima. Kandi bayobozi, dore impamvu rihirima: iyo yinjiye ahera mu bagize itorero, akabateza umwijyane, bakirema ibice, itorero naryo rikaba rirahirimye. Abagihagaze ku murimo mungorere, mufatanye gusengera bavuye mu byanjye. Indwererano usabwe n'amasengesho yawe bizanezeza Data uwazimiye agarutse. Abagihagaze ku murimo mungorere, mufatanye gusengera bavuye mu byanjye. Indwererano usabwe n'amasengesho yawe bizanezeza Data uwazimiye agarutse. Mbonye yuko imibabaro ya none itagereranywa n'ubwiza bwo mu ijuru. Mbonye Umwami wadukunze kera akemera kwitanga ku musaraba. Mbonye yuko imibabaro ya none itagereranywa n'ubwiza bwo mu ijuru. Mbonye Umwami wadukunze kera akemera kwitanga ku musaraba. Icyo gihe tuzicara turuhuke, tuzarebana dushira agahinda, tuzasa na Yesu, amaso yanjye azamureba. Icyo gihe tuzicara turuhuke, tuzarebana dushira agahinda, tuzasa na Yesu, amaso yanjye azamureba. Ndagushima Mana nimbona nsoje urugendo rwanjye amahoro, cyangwa zapfugwa abakiranutsi, iherezo ryanjye rikaba nk'iryabo. Ndagushima Mana nimbona nsoje urugendo rwanjye amahoro, cyangwa zapfurwa abakiranutsi, iherezo ryanjye rikaba nk'iryabo. Icyo gihe tuzicara turuhuke, tuzarebana dushira agahinda, tuzasa na Yesu, amaso yanjye azamureba. Icyo gihe tuzicara turuhuke, tuzarebana dushira agahinda, tuzasa na Yesu, amaso yanjye azamureba. Bana b'Imana, bana b'Imana, nimuhumure, muri iyi si iwacu, tuzaruhuka nitugera mu ijuru, ubwo intambara izaba ishize. Bana b'Imana, bana b'Imana, nimuhumure, muri iyi si iwacu, tuzaruhuka nitugera mu ijuru, ubwo intambara izaba ishize. Bana b'Imana, bana b'Imana, nimuhumure, muri iyi si iwacu, tuzaruhuka nitugera mu ijuru, ubwo intambara izaba ishize. Bana b'Imana, bana b'Imana, nimuhumure, muri iyi si iwacu, tuzaruhuka nitugera mu ijuru, ubwo intambara izaba ishize. Bana b'Imana, bana b'Imana, nimuhumure, muri iyi si iwacu, tuzaruhuka nitugera mu ijuru, ubwo intambara izaba ishize. Amen. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahana. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahana. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo amarira nazanye ntabwo ariyo natahana. Amarira nazanye ntabwo ariyo natahana. Yobu wiyicariye aho iwe mu bigeragezo, abwira Imana n'ijwi rirenga, abwira Imana mu bigeragezo. Yobu wiyicariye aho iwe mu bigeragezo, Abwira Imana n'ijwi rirenga, abwira Imana mu bigeragezo. Uwiteka waremye umuntu, ubugingo bwanjye uburebe. Uwiteka niwe wabimpaye, Uwiteka niwe ubyishubije. Uwiteka waremye umuntu, ubugingo bwanjye uburebe. Uwiteka niwe wabimpaye, Uwiteka niwe ubyishubije. Umurayobo Uwiteka akura ku cyavu, akicazanya n'ibikomangoma. Umurayobo Uwiteka akura ku cyavu, akicazanya n'ibikomangoma. Yobu umugabo w'umukiranutsi, muri ibyo byose ntacyo yakoze. Yobu umugabo w'umukiranutsi, muri ibyo byose ntacyo yakoze. Nta kindi Yobu yavuze aya magambo: "Navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye kandi niwe ubinyatse, izina ry'Uwiteka nirihabwa icubahiro." Nta kindi Yobu yavuze aya magambo: "Navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye kandi niwe ubinyatse, izina ry'Uwiteka nirihabwa icubahiro." Nshuti yanjye, ihanganire ibigeragezo, kuko nyuma y'ibigeragezo hariho ibyishimo. Ibigeragezo ni isabuni y'umukristo nyakuri, kandi buri muntu wese agomba kuyikarabaho. Nshuti yanjye, ihanganire ibigeragezo, kuko nyuma y'ibigeragezo hariho ibyishimo. Ibigeragezo ni isabuni y'umukristo nyakuri, kandi buri muntu wese agomba kuyikarabaho. Ngo aho urupfu rutagera niyo tuzabayo, uburwayi ntibubayo niyo tuzaba, yagupfusha ntibibayo niyo tuzabayo, kuganya ntibibayo niyo tuza ayiwe tuzaba dutsinze urugamba tutakibaba, ayiwe tuzaba dutsinze urugamba tutakibabara. Mwene data, ngwino tugende, mushiki wanjye, ngwino tujyane aho tutazongera kurira ukundi, aho tutazongera gupfisha ukundi, aho tuzaba na n'abaciteka twari twarabuze bari baratabarutse mu isi. Mwene data, ngwino tugende, mushiki wanjye, ngwino tujyane aho tutazongera kurira ukundi, aho tutazongera gupfisha ukundi, aho tuzaba na n'abaciteka twari twarabuze bari baratabarutse mu isi, aho tuzaba na n'abaciteka twari twarabuze bari baratabarutse mu isi, aho tuzaba na n'abaciteka twari twarabuze bari baratabarutse mu isi. Amen.